Tubaye ikaze muri Jamaro Street Quiz yacu uyu munsi aho tugiye kuganira n'abanyeshuri bakadusangiza ubumenyi bafite ku mikoreshereze y'umuhanda by'umwihariko uruhande bagenderamo iyo bari mu muhanda bava ku ishuri cyangwa bajyayo. Ni uruhe ruhande ukoresha? Ni uruhe ruhande ukoresha iyo urimo kugenda ku muhanda? Nkoresha ibumoso. Ni uruhe ruhande ukoresha iyo urimo kugenda ku muhanda? Ndimo kugenda ego mu ruhande rw'ibumoso aho imodoka zimiruka imbere turebana. Nuruhe ruhande ukoresha iyo urimo kugenda ku muhanda? Ukoresha uruhande rw'ibumoso. Kubera iki? Kubera ko ari rwo ushobora kugenda rore ibinyabiziga bituruka imbere yawe. Murakoze kubwa ibisubizo muduhaye. Nibyo koko uruhande dukoresha turimo kugenda ku muhanda cyangwa se dukoresha umuhanda ni uruhande rw'ibumoso. Igituma dukoresha uruhande rw'ibumoso ni ukugira ngo tuzi ibinyabiziga biduturuka imbere. Mu gihe habayeho kuyoba kw'ikinyabiziga cyangwa se guta umuhanda, ube wabasha kugira gute kucyitaza. Igihe cyose muri mu muhanda mugenda rero mujye mwibuka ko mugomba gukoresha uruhande rw'ibumoso. Tubifurije kugera ya mahoro.